niza nshuti bakunzi ba radiyo mariya rwanda turabasubijeho umuherereye hose turabifuriza gukomeza gukomera by'umwihariko muri iki gihe si yose yugarijwe n'icyorezo cya korona virusi by'umwihariko kandi tukibuka no gusabira igihugu cyacu cy'u rwanda kuko ahenshi ubungubu bari muri gahunda ya guma mu rugo mu rwego rwo kubahiriza ingamba zashyizweho zo kwirinda icyorezo cya korona virusi hanyuma rero reka tubahe ikaze mu kiganiro cya none ikiganiro imana ikiganiro ku imana ikiganiro mukunda muri benshi kandi dusobanukirwamo byinshi ku bijyanye n'impuhizimana n'ikiganiro rero mutegurirwa n'ingoro y'impuhizimana ikavuga hanyuma mukakigezwaho nanjye vizitine uwa mariya muri iki kiganiro nkaba bandi kumwe n'umutumirwa udufasha gusobanukirwa ibijyanye n'impuhizimana mu kiganiro cya none rero turi kumwe na padiri onore bahire ni umunyu w'umuryango w'impuhizimana mu rwanda ndetse akaba n'umuyobozi w'ingoro y'impuhizimana ikavuga tuboneyeho kumuha ikaze mu kiganiro cya none padiri tubahaye ikaze urakoze cyane investina mboneyeho no gusuhuza abakunzi ba radiyo mariya rwanda aho bari hose abagize umuryango w'impuzi z’Imana hirya no hino mu gihugu n'abakunzi b'ikiganiro ku z’Imana by'umwihariko aha murakoze cyane hanyuma nyuma gato yiyo ndirimbo turagaruka twinjira noneho mu kiganiro cya none nyirizina ndabararikira ko tugiye kuganira ku isaha y'impuzimana ni mu kanya turembye ducumbuye urazura ducungura na n'ubu kandi udufashe ukuboko ngo utugeze kuri wowe yezukristo uwo araturembye ducumbura azura ducungura na n'ubu kandi udufashe ukuboko ngo utugeze kuri wowe muwe zawe yezukristo zisumba inyanja zisumba ibiyaga ziri bazabana hahirwa abasiringiro uko ziri baza bananawiteka bakunzi ba radiyo marere rwanda rero reka banongere mbahe ikaze muri iki kiganiro mbahe ikaze mu kiganiro ku z’Imana tugiye kuganira rero ku isaha y'impuhwe z'imana isaha y'impuhwe z'imana ubushize mu rurimi rw'ikorwa twaganiriye ku ishapure y'impuhwe z'imana uyu munsi turaganira ku isaha y'impuhwe z'imana reka rero dutangire ikiganiro cyacu tubaze padihe ikiganiro twaba twarigeze tukiganiraho mu myaka itambutse ariko noneho mwongere mwibutse abateze amatwi radiyo mariya rwanda amateka y'isaha impuhizi y'imana inkomoko yayo kugira ngo babashe gusobanukirwa neza n'isaha impuhizi y'imana hanyuma ibindi bibazo twibaza turagenda tubigarukaho nyuma murakoze urakoze cyane isaha y'impuhizimana mbere na mbere ndavuga ko iyo saha ni isaha yezu yaduhaye kandi yezu yasabye ko kuri iyo saha dukora amasengesho mwihariko yo kwiyambaza impuhwe impuhizimana ndaza gusobanura rero iyo saha ni iyihe ariko reka mbaze mvuge amateka yayo amateka ntago tuzi umunsi nyirizina ariko Faustina avuga mu kanyamakuru ke ko hari mu kwezi k'ukwakira ukwezi kwa cumi umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na karindwi gihe Faustina yabaga ikirakuvu mu mujyi wa kabiri mu gihugu cya polonye nyuma ya varisovi aho karakovi rero bahafite bari bahafite kominote naho ubungubu hari ingoro ya mutagatifu mpaho faustina niho hari umubiri wa faustina noneho faustina ari karakovi nibwo Yezu yamubwiye ibyerekeye isaha y'urupfu rwe isaha y'impuwe noneho ibyabanje umwaka w'igihumbi magana acyenda mirongo itatu na karindwi mu kwezi kukwakira nyuma y'amezi makeya umwaka ukurikiyeho umwaka w'igihumbi magana acyenda mirongo itatu n'umunani wenda niba usaba twumva ko ari nawo umwaka faustin epfiriye mu kwezi kwa kabiri rero kuwa gashantare yezo abisubiramo asaba ko iyo saha faustin ajya ayiha icyubahiro kandi akigisha n'abantu kujya bayiha icyubahiro yezu rero yamubwiye impamvu kubera iki iyo saha igomba guhabwa icyubahiro ni uko kuri iyo saha imwe zimana ziba zifunguriwe abantu bose kandi kuri iyo saha ngo ingabire yahawe isi yose impuhwe zasimbuye ubutabera abatwuma rero bahita bamenya ko ari isaha y'urupfu rwa yezu kirisitu isaha isi yacu yabonye agakiza yabonye umukiro isaha yezu yaducunguye kuri iyo saha rero yezu akadusaba kubahiriza iyo saha gufata umwanya tugasenga kuri iyo saha akaba ari uburyo bwo guha icyubahiro urupfu rwa yezu kirisitu aha harakoze cyane tumaze kumva amateka y'isaha y'impuhwe z'imana ariko ibyo ari byo byose ubwo banagira ngo n'ubundi use n'aho utumara amatsiko cyangwa se utumara impaka kuko ndabizi neza ko hari abazijya uburyo y'isaha ikoreshwa cyangwa se yubahirizwa bati mbere na mbere ndumva wenda uza kubanza kumwe dusubiza ahangaha ni isaha yo ku manywa ni isaha ya nijoro isaha yubahirizwa ni igihe hanyuma twayubahiriza duti murakoze isaha ye mpuzimana iyo saha ni isaha ya saa cyenda ariko reka nkoreshe amagambo ya yezu kirisitu kugira ngo tumenye iyo saha ni iyihe tuisanga mu kanyamakuru ka mpabafosita ingingo y'igihumbi magana atanu mirongo irindwi na kabiri igihumbi magana atanu mirongo irindwi na kabiri yezu yaravuze ati mwana wanjye ndakwibutsa ko igihe cyose uzajya wumva isaha ya saa cyenda igeze ujye wishyira wese mu mpuzankano rero iyo saa cyenda yeza avuga ni saa cyenda za manywa kezeri kuko tubivuga mu gifaransa kubera iki ni isaha yeza uyapfiriyeho ijambo ry'imari ritubwira ko yezu yabambwe ku musaraba igorogota bamubambye saa sita zuzuye hanyuma ahamara amasaha atatu yezuye amaze amasaha atatu asamba ko ku musaraba yanitswe ku zuba noneho saa cyenda zigeze niho yezu yavuze ya magambo ya nyuma eroyi eroyi rama sabaputani imana yanjye icyatumye ntererana iki yezu amaze kuvuga amagambo aravuga ati dawe mu biganza byawe ushyizemo roho yanjye arangije kuvuga gutyo araca hari saa cyenda zuzuye mu kadomo iyo saha rero niyo iyo ejo christ yasabye ko tujya twubahiriza ni saa cyenda aha niba ari isaha y'urupfu rwa yezu christ ni saa cyenda z'amanywa ntago ari saa cyenda z'ijoro aha hanyuma noneho kugira ngo bayubahirize birumvikana wari tubwi isaha nyirizina twayubahiriza dute noneho kugira ngo tuyikoreshe neza mu gihe gikwiriye yego harakoze cyane ibyo yezu yifuza kuri iyo saha yezu arasaba ko tuyizirikana ubushize tuvuga kuri eukarisitiya ndetse tunavuga no ku mutima mutanga dufara ibindi biganiro twagiye tuvuga bigaragaza ko yezu yifuza ko abantu baha agaciro igitambo yatanze ku musaraba ko bigaragara ko yezu yadupfiriye ariko abantu ntabwo babyitaho ni ku igitambo cya misa twasabye ko abantu igihe cya konsekarasiyo abantu bazirikana umubiri wa Yezu kuri amaraso y'ejo heza ukurisitu bakabiha agaciro tuvuga ukwezi kuba umutima mutagatifu yezu yarabuze ati dore umutima wanjye wati ku icumu kubera abantu umuvamo amaraso n'amazi yezu asaba ko mutagatifu margarita mariya lakoke agerageza kumuhoza ndetse akanigisha n'abantu guhagakira urwo rukundo yezu rero yabwiye faustin ati kuri iyo saha ya cyenda ujye wishyira wese mu nkwe z'imana kwishyira wese hari ijambo ye ziyakoresheje plonge ni nko ku urabona ukuntu umuntu yinjira mu mazi muri pisine cyangwa mu kiyaga ni nko kwidumbika twavuga turi abana eee ukinjira mu mazi impuwe z'imana zimeze nk'inyanja muri iyo saha uzajya usimbukira muri iyo nyange impuwe z'imana uzingiremo wese ngo uzajye wishyira wese mu mpuwe zanjye mu kuzishengerera no kuzisigiza kwishyira mu mpuwe z'imana uzingiremo wowe ubwawe uzerekeze gutwikire uzishengerere gushengerera ni ukuvuga upfukame nka upfukame uzirebe ziri hejuru yawe hanyuma uzisingize gusingize mu z'imana ni kuziririmba yazabura itubwira ngo nzaririmba iteka impuwe z'imana bikira mariya aririmba ibyiza kuvuga rero ibyo bintu bitatu kwinjira mu mpuwe z'imana iyo uzingiyemo ubona ko izo mpuwe zigusumbye ukareba ko ibyiza n'ibitangaza by'imana wicishe bugufi nibyo yezu yita gushengerera uce bugufi upfukamye imbere y'ubukuru bw'impuhwe z'imana hanyuma usingiza ni ukuvuga ibyiza by'imana ibyiza by'impuhwe z'imana uzirikane abantu bose imana igenda igirira neza muri ako kanya uzisigize ikindi ujye witabaza ubushobora byose bwazo maze usabire isi yose ariko cyane cyane abanyabyaha bikabije kuko muri icyo gihe ziba zifunguriwe rwose abantu bose rero tumaze kureba igihande cyo kuzishengerera kuzisingiza urabona muri sengeshada uri mu igice cya mbere mm. <laughs> no, ni igice cyo gusingiza no, iic cyakabii ikusaa igihe mm. cyo gusaba mm. saa cyenda ushengerere usingize imana mm. hanyuma ubone icyo gihe urasaba iki muri icyo gihe ujye witabaza ushobora byose kuko impuhwe z'imana ni imbaraga ugire icyo usaba imana witabaza ubushobora byose bwazo impuhwe zishobora byose usaba imana kugira icyo igukorera maze usabire isi yose ariko cyane cyane usabira abanyabyaha bikabije kuko icyo gihe baba bazikeneye urebye iyi niyo nteruro twavuga muri rusange ariko ikomeje rero iyi ngingo y'igihumbi magana atanu mirongo irindwi na kabiri yezu yagiye atubwira uburyo bigomba gukorwa hari n'amasengesho ko hari igihe yezu tumugora niba avuga ngo ujye usingiza ujye ushengerera ujye usaba hari igihe umubaza se ndasaba iki ndabisaba gute yezu arakomeza rero atubwira atugira inama y'amasengesho agomba kuvugwa yezu ati kuri iyo saha ushobora kuronka ibintu byose kuri wowe ndetse no ku bandi noneho akavuga ati mwana wanjye kuri iyo saha bitewe n'uko imirimo yawe ibikwemerera ujye ugerageza gukora inzira y'umusaraba icyo ni ikintu cya mbere cyo gukorwa ku isaha y'umwe z'imana twakora iki ati bitewe n'uko imirimo yawe ibiguhaha bitewe n'umwanya ufite ujye ugerageza gukora inzira inzira inziramusaraba abakitsi barayizi hari udutabo wayisanga mu gatabo k'umukristo hari udutabo wasanga ku ngoro mpuwezimana ikavuga kabuga turimo inzira y'umusaraba muri iki gihe cya guma mu rugo ushobora kuyivugira mu rugo si ngombwa kujya mu kiliziya ukazirikana muri iyo sahaye mpuwezimana ukazirikana ubwo uba bari bwaze kure ushobora gukora inzira y'umusaraba icya kabiri ariko igihe udashoboye gukora inzira y'umusaraba ujye nibura winjira by'akanya gato muri chaper maze uhimbaze umutima wanjye wuje impuhwe mu isakara muri tagatifu ry'ukarisitiya rero buri buryo bwa mbere ni inzira y'umusaraba uburyo bwa kabiri ni ugushengerera ukajya muri chaper irimo isakara muri isakaramutagatifu ugapfukama noneho ugahimbaza ugasingiza impuhwe z'imana ukavuga ibisingizo by'impuhwe z'imana imbere y'isakaramenturitagatifu ako kantu ni ngombwa cyane ko niba ugiye muri shapere uhitemo shapere irimo isakaramenturitagatifu yezu arakomeza mbuga yezu ni nyiri mpuwe koko niba ufite umwanya ukora inzira y'umusaraba niba udafite umwanya ufite akanya gato saa cyenda jya muri shapere uhimbaze usingize imana ariko imbere isakara cya gatatu yeza arakomeza ati niba niba udashobora kwinjira muri chaperi nko muri iki gihe wenda cya covid cumi n'icyenda ariko ntirengagije ko hari n'abantu bafite amashaperi mu rugo rwabo bashobora kujyamo ariko niba udashobora kwinjira muri chaperi uri nko mu rugendo uri nko mu kazi n'ahandi nibuze by'akanya gato ujye winjira mu isengesho ahuri uri ujye winjira mu isengesho ahuri urumva ko ejo duhaye n'amahirwe uri mu rugendo saa cyenda zigeze ujye uzirikana uri mu kazi saa cyenda zigeze ujye uzirikane mu we z'imana aho waba uri hose uri guhinga uri muri mu igaraje ahantu hose uri ushobora kwiyambaza mu z'Imana z'imana ati winjire mu isengesho aho buri urumva rero ko Yezu duhaye amahirwe usibye inzira y'umusaraba Yezu yavuze ku buryo bw'umwihariko nk'isengesho ariko ubundi andi masengesho ashobora kuvugwa twebwe rero ku ngoro y'inkwezimana uko tubigenza mu minsi isanzwe iyo saa cyenda zuzuye dufata umwanya ku bantu baje imbere y'isakaramero ry'ukalisitiya tukavuga ishapure y'inkwezimana turabihuza ishapure y'inkwezimana kubera iki kuko muri iyo shapure bya bindi navuze hejuru harimo gusingiza harimo gusingiza imana ariko hakabamo na none no gusabira isi tuvuga ishapure tukavuga n'ibisingizo kuko Yezu yavuze yezuyevuzati imbere y'isakaramuntu tujye dusingiza impuhwe z'imana mu isakaramuntu ritagatifu ry'eucarisitiya rero urumva ko iri senyesho ni ngombwa cyane igihe imana adahata iba umutima natwe rero igihe yiteguye kwakira ituro rya yezu kirisitu natwe tugenda dusa nkaho yezu tumugeretseho n'ibyifuzo byacu maze imanika twumva yego wenda ntaragira icyo ndenze aho kuri ibyo kutubwira hari hari abantu wenda bavuga bati isaha yaducitse nibyo umaze kudusobanurira ko ari isaha nziza kandi yezu nyirimo watanga uburyo bwose bushoboka bwagukundira ku buryo wagira icyo ukora kuri iyo saha ukavuga isengesho cyangwa se ukaranga merisagame gitanga ifu cyangwa se ukanazirikana ku bubabare bwa yezukirisitu mu nzira ye y'umusaraba umaze kubitubwira tubyumvise ariko hari igihe nk'umuntu aba afite ku mutima iyo saha akaza guhura wenda n'ikintu gatoya reka nite ko gisa nk'aho kiza kumubangamira bigatuma ayikererwaho cyangwa se akabona ribuze kugera aho ari atari bubashe kuyubahiriza agahita avuga ati reka ni isaha ubwo nanjye ngiye gukomoza kuri ya marangamutima wenda muherutse kutubwira turi mu kiganiro ku ishapure mpuwe z'imana akavuga ati reka ndangamireza mpuwe z'imana reka mvuge ishapure mpuwe z'imana nubwo bwose ntabikoreye kuri ya saha ariko ndahamya ko yezunyira mpuwe asa kunyakira biriya bintu biremewe cyangwa ntiyamuranga mutima mwatubwiye mu kiganiro cy'ubushize ku ishapure mpuhe z'imana yaba turanga murakoze ni ikibazo cyiza cyane ubarije abantu benshi ariko ni byiza ko duha agaciro ibintu by'imana kuvuga niba yuzuye yarabuze saa cyenda ni saa cyenda saa cyenda numunota umunota umwe kugeza saa cyenda n'iminota mirongo itanu n'icyenda iyo amasaha iyo minota yarangiye ntabwo biba bikiri saa cyenda ubwo isaha y'impuwe iba yarangiye reka wenda ntabwo urugero niba tuyifashe nka randevu imana ni umuyobozi si byo niba ufite randevu kwa muganga niba muganga yaguhaye ayo randevu ku gapapuro bakandika ko urahura na muganga saa cyenda si byo niba ugomba guhura na muganga saa cyenda iyo saa cyenda ukagira izindi mpamvu ntuba uhari randevu yawe isaha irarangira muganga akakira abandi ni byiza ko rero abantu baha agaciro iyo saha impumyi z'imana ukaba uziko kuri uyu munsi saa cyenda ni ntibuhure n'imana mu isengesho ukabitangira ukabishyira mu bikorwa kuva mu gitondo muri iyi minsi dufite ikibazo cya gahunda dufite ikibazo cya gahunda ugasanga imana kubera ko imana itadushyiraho igitutu ugasanga ibintu by'imana tugenda tubisunika urabanza ugakora ibyawe warangiza gukora ibyawe wa mwanya wasigaye akaba ari wo uharira imana kandi ubundi icyo twakagombye gukora mbere na mbere wakagombye guha imana umwanya hanyuma ibyaha bikaza nyuma nabishimange rero saa cyenda igomba kuba saa cyenda niba utabishoboye ubwo rero urakora ibindi uravuga andi masengesho urajya wandika mu mateka yawe ko isaha y'impuzankano yagucitse noneho n'ejo ugerageze ibyatumye igucika uyu munsi ubikosorere ku munsi ukurikiyeho bikubere rero nk'umwitozo umwitozo wa buri munsi ariko ntabwo twavuga ngo niba utabikoze saa cyenda ubishyire saa kumi ntoya ntangwa nze kubivuga saa cyenda yo mu gicumbi ibyo ngibyo byaba ari ukuvuga uti ubwo reka mbanze nk'uribyanjye hanyuma imana ninza kubona umwanya ndaza aza kukubahiriza isaha imwe z'imana ibyo ngibyo byaba ari ugutoza abantu gushyira imana ku kure imana ihabwa umwanya wa mbere iyo sa isaha imana yadusabye tuyubahiriza yego ni nk'uko wavuga urabona nk'umunsi wo ku cyumweru umuntu se ashobora kuvuga ati ngewe rero ku cyumweru sinzaboneka nzubahiriza icyumweru kwa kabiri ntabwo byakunda ni icyumweru niba cyagucitse cyagucyitse eee ukaba ugasigara uvuga uti ku cyumweru ntabwo nasenze ubwo nzategereza icyumweru gitaha murakoze cyane ubwo rero ngewe nkurikije ibi bihe turimo byo kurwanya icyorezo cya korona virusi ngira ngo murabizwa abantu benshi bari muri gahunda ya guma mu rugo hari icyo isaha dusabaga kubahiriza nko kujya muri chaper tukarangamira sacrament ritagatifu mu insengero zirafunze ndetse hari no kuba wenda twavugiraga nka hamwe tukavuga n'ishapure mpuzimana ariko ibi byo ntibyakoraho kuko nk'uko wabitubwiye buri muntu ku giti cye yayivuga ariko cyane cyane ngewe numva nakangurira abantu no gushaka e kara gatabo ku mukristo karimwe y'umusaraba hanyuma akakifashisha akazirikana kuri burabo babare bwa nya nabyo numva ko ari ikintu kiza kandi mwumvise ko ari dusabwa na Yesu e nyiri mwe ko bijyanya ni hanyuma nyuma y'indirimbo gato reka tugaruke dukomeza ikibazo e, gisa naho kituganisha kumusozo kuko amasaha yatugendanye nyuma gato turashe Taye kuchuba cyawe tę Warenza Kaga ko sekari kwisti. Ourafugu ti dawa e djenda dye. The ekuwa chungu ra ku Warenza kaga ko sekari kwisti. Ourafugu ti dawa e djenda mu zawe yezu yezukirisite zisumba inyanja zisumbi biyaga hahirwa abaziringiruko ziri bazabana baza bananawiteka hahirwa abaziringiruko ziri baza bananawiteka bakunzi ba radiyo mara rwanda rero ndacyabaho ikaze muri iki kiganiro ku muhezimana turimo kuganira ku isaha y'impuzimana haba hari amasezerano ya yezu yayezonye yaba yara cyangwa se ngo wenda haraza no kubamo ubuhamya yaba yaratanze kuri iyi saha y'impuwe ego amasezerano buri kintu yeza yagiye adusaba gukora mu nkwezimana mu rugendo rw'inkwezimana yeza yagiye atanga n'amasezerano iyi saha ni isaha ikomeye cyane nk'uko nabisomye muri aka kanyamakuru kuri iyo ngingo igihumbi magana atanu mirongo irindwi na kabiri yezu aravuga ati kuri iyo saha ushobora kuronka ibintu byose kuri wowe ndetse no ku bandi kuri iyi saha ushobora kurenka ibintu byose kuri wowe no ku bandi kuko kuri iyi saha ingabire yahawe isi yose kuronka ibintu byose kuri wowe ni ukuvuga icyo wifuza gusaba imana ushobora kukironka buri yezu yaratubwiye ati nimusabe muzahabwa ni mukomange muzakingurirwa ese umubyeyi ashobora kwima umwana we umugati niba we ese ashobora kwima umwana we ifi niba we umusabye mwebwe ko muri abantu babika mukaba mutanga ibintu byiza ntigute imana yanyu idashobora kubaha ibyo mwifuza igihe cyose muyisabye rero ingingo igihumbi magana atanu mirongo irindwi na kabiri yezu yaravuze ati kuri iyo saha ushobora kuronga ibintu byose ibintu byose harimo ushobora gukira niba urwaye ushobora kubona akazi niba ugasabye ushobora kubona ibintu byose numufiyanse ushobora kumubona ndakangurira wenda ba bandi bavuga ko bagumiwe bavuga ko babaroze mugerageze imana reka mbyite gutyo isaha y'impuwe z'imana wihe gahunduti njyewe saa cyenda nzajya mpagarika watsapu mve kuri telefone njye muri chaperi njyewe gusenga nsaba imana umufasha mwiza nsaba imana akazi keza nsaba imana saa cyenda uyubahirize uzareba niba koko tangira isengesho ishusho ryawe uti Yezu wowe wabwiye mutagatifu mpamfositina ko ku isaha ya cyenda ushobora kuronka ibyo usabye byose nji imbere yawe urabizi ko umaze imyaka iyi niye iyo ushaka umugabo nkaba naramubuze uyu munsi naja imbere yawe kuko nzi ko ari wowe umutanga nyagasani yezu kirisitu uzarebe niba koko uzamubura nyagasa niyezu kirisitu arabivuze nsaha honyine ndetse ingingo ye igihumbi magana atatu makumyabiri yezu yarongera asubira muri icyo cyifuzo igihumbi magana atatu igihumbi magana atatu na makumyabiri yezu yaravuze ati saa cyenda ujye wiyambaza impuwe zanjye cyane cyane usabira abanyabyaha kabone n'iyo wabikora akanya gato ujye winjira mu bubabare bwanjye cyane cyane mu isambaryange igena ari ntatereranywe ngiyo isaha y'impuwe nyinshi ku isi yose nzaguha kwinjira mu bubaro wanjye ukabije kuri iyi saha mbigire ububabare bwanjye nta kintu na kimwe nzima umuntu unyiyambaza yezu kirisitu arabyivugiye ngo nta kintu na kimwe azima umuntu umwiyambaza hari ikindi isi umuntu yakongeraho urumva rero ko yezu arabitubwiye kandi twemera ko yezu atabeshya tumugerageze rero tumusabe isaha y'impuhwe z'imana isaha ya cyenda tujye twiyambaza impuhwe z'imana tumusabe yezu kirisitu azaduha ibyo tumusabye Urakoze cyane reka ngushimire cyane ndumva dusobanukiwe n'ibyo twibazaga kuri iyi saha impuhwe z'imana hanyuma padi turagushimiye cyane Urakoze cyane ni nigewe ubashimiye nshimira ubuyobozi bwa radiyo mariya rwanda baba batwuhaye umwanya wo kugeza ubutumwa ku bakunzi ba radiyo mariya rwanda ku bantu biyambaza impuhwe z'imana ku ba kirisiti n'abandi bose badukurikira ngewe rero nk'umusasirodoti mboneho umwanya wo gushimira abantu bose badukurikiye kandi ukabonera no kubaha umugisha ushobora byose abahumugisha kandi abarinde imana adahatana umwana na romu tagatifu amenyo yega aha murakoze rero abakunzi ba radiyo mariya rwanda wowe yari padiri onore bahire twari kumwe mu kiganiro cy'impuhwe z'imana cyagarukaga ku isaha y'impuhwe z'imana hanyuma hari igihe na ubona uwa mariya mukomeze kugera umugoroba muhire kandi mukomeze kubana hafi ya radiyo mariya rwanda birumvikana muri ibi bihe irimo bitoroshye byo guhangana n'icyorezo cya korona virusi cyugarije isi yose ndetse n'u rwanda rwacu muri rusange mukomeze kuyiba hafi rero muyishyigikira muyitera ingabo mu bitugu ko mushobojwe muyitera inkunga reka rero mbifurize kunogerwa kandi na gahunda zikurikira radiyo mariya rwanda yaduteguriye umugoroba mwiza muramukeho